Bambariye bambeshya ngo ugiye Buganda, bataye ubutinde, ndararuka njya i Buganda, ndararuka njya i Buganda. Bajyaga bambeshya ko bajyayo bazana ivarisi n'agasafuriya n'agatara bacanye ku manywa ya rukamba, ndararuka njya i Buganda, ndararuka njya i Buganda. Mbeshya abantu b'iwacu ko njya i Kigali, bantuma y'ibintu bampa n'amafaranga ndayambukana. Nguko uko nagiye i Buganda. Masaka, Mbarara, ngenda ndaraguza, ndindangira mu mujyi Kampala na Mirembe. Nguko uko nagiye i Buganda. Nuko ngeze murana wa mugore twaganira nyamu, nawe aransubiza ati Tura wansi. Marumbi sebu. Nuko ndamukurikira nizeye ko yampa akazi, maze tugeze mu rugo iwe ati tura wansi nyamu. Mu gitondo nagira akazi k'ububoyi, hashize imyaka 2 ndagaruka, iza mbeshya ngo namburiwe Mbarara. Nguko uko nagiye i Buganda. Mu gitondo nagira akazi k'ububoyi, hashize imyaka 2 ndagaruka, iza mbeshya ngo namburiwe Mbarara. Nguko uko navuye i Buganda, hehe no gusubira i Buganda, ngarukiye iwacu mu Rwanda. Ngo nagiye gushaka ubukungu, umukobwa nasabaga ararongorwa, ibyanjye bimarwa n'umukeno, ibyo byose byabaye imitagiye. Ayiwe, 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 ayiwe. Ngo nagiye gushaka ubukungu, umukobwa nasabaga ararongorwa, ibyanjye bimarwa n'umukeno, ibyo byose byabaye imitagiye. Ayiwe, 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 ayiwe.